Uyu mugoroba twabahitiyemo umukino witwa umwana wo hanze. Ingorane ziba nyinshi. Nyamara iyo bajya kumushaka we agatwenge kabari kose ibineza neza byabasazi. Reka nongere ngushimire cyane wakoze ku ijambo ryanditseho subscribe ugakora no kunzogera tubana umunsi ku wundi. Wifuza kwamamaza cyangwa se kubana natwe mu biganiro tubagezaho ubutumwa bugufi kuri nimero yacu ya WhatsApp 0722 94 93 90 cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero yacu 0781 96 93 95. Niba utarakanda ku ijambo ryanditseho subscribe ngukore no kunzogera, nakubutsaga yuko ubwo ari bwo buryo bwonyine ushobora gutuma udukurikirana ku munsi cyangwa ukabana natwe umunsi ku wundi ukurikirana inkuru zacu tukugezaho. Twibutsaga yuko muri iyi minsi turi gukora ku buzima. Uyu mugoroba twabahitiyemo umukino witwa umwana wo hanze. Ingorane ziba nyinshi. Nyamara iyo bajya kumushaka we agatwenge kabari kose ibineza neza byabasazi. Umwana wo hanze nawe atindaje rero. Ubwo ibibazo bikavuka. Erega umwana wundi umuheka neza ati ndigenza. Mukurikira imibereho y'umugabo se barabona n'umugore we mukakimenyi. Nikica amahirwe Yosefa n'umwana wo hanze musanga muri uyu mukino. Ubwo nawe kwa gata naho kwa gatandatu saa cyenda. Ariko uzi ko ari igitanga. Nzagusange ku muhanda kuri segiteri Gitega. Ariko ntuzambeshye. Ni ukuza usezera. Ibyo bitwaye se kuri telefoni se ntibishoboka? Birashoboka da. Umva ahubwo nawe se kaho se nawe umva se ngaho ariko se barabona nawe niko sha umuntu umva gutwaye uruhu n'uruhande nini ndeka sha niyo shu sinabivuga sinabivuga ngira se cyangwa ururire n'umwana wanyuze sha arimo tuvuga ukuntu ntazaza kunsura kwa gatandatu sijye uzarota umunsi ugira rwose pesha reka umuko ataraza kugusura koko uzi kuri ikigwari ese wagize ngo ni mukakimenye ninde reka da n'undi mushya nungutse vuba yitwa Yosefa koko se sha wakwitonze koko nitonda mu biki itonde rero nkubwiye ngo isura isambira byinshi igasoza biki reka humura Yosefa nta mushinga mushakaho ntibyari n'ibyo kwiganirira kwiganira gusa abakobwa bo uyu mujyi we ko rero ahandi iyo bakoye abakobwa batangira kugendera kure kuko ikibanza bari barambirijeho inyumba y'undi bayagitashye naho Yosefa w'ibyo nibyo ntirega neza sinamurenganya nibya bindi by'utabizi ngo wicwa no kutabimenya nuko sintabwo wamubwiye ko wakoye byarangiye reka da nshaka iki uretse ko ategeze nabimbaza n'ibisanzwe ntawanga imboga zizanye sha uwo mujyi agatahubwo zebera ukuntu intamenye y'ikimasiriga tubugi bw'intorezo ibyo ni akazi kawe rero karaba ibyangiye umunsi byageze aho mpana abasore noneho byageze aho mpana rwose ni ukwitondera abakobwa mukabafasha hasi ye muroge amagaze amazi si ya yandi kubera iki niyo shu uretse ko nawe wakuye ariko ntiwarongora ku mugaragaro none wakwivana ute mu rungano si wagize ngo ndakubeshya sha reka nguhe nawe wisomere yakwandikiye se kirasoma wumve sha ariko ndi ibindi bakwandikira nyamaye gutumirwa kuburana turiri sinangize ngo niwakwa njye bazira byinshi Karori umwanditsi w'urukiko rwa mbere rw'iremezo rwa Kigali menyesheje niyo nshuti mwene ubare joro utuye Nyarugenge ko agomba kwitaba urukiko rwa mbere rw'iremezo rwa Kigali kwa gatanu tariki ya gatanu mata saa moya za mu gitondo yewe niyo shu
birakomeye. Wakoze icyaha kisha. Warasinze sukubita umuntu. Mvasha. Iki se ko ari icyaha cy'urugomo kiburanishwa na pariki, wowe urasoma ugasanga ari pariki yantumije. Oya koko. Ndabona neza ko ari urwambere rw'iremezo. Ngerase cyane bya byo numva afite akantu ku mutima. Ariko se bihuriye na basore wambwiraga ushaka kuba ngo bacike ku bakobwa. Rega nicyo ndego cyanditsemo ushatse wasoma ukarurangiza. Amagambo makiriro ushaho nateye umukobwa inda. Nateye umukobwa inda. Yarambwiye ngo ni umurongo ari cyangwa ndege mu rukiko. Nkomeza kubyangira ngo ni bya bindi by'abakobwa none do. Ariko umurongo urasuka mugira umugore wa kabiri. Nyamara ushaho ngo bisigaye bikomeye. Amategeko adutegeka ko buri mwana agomba kugira se uzwi neza. Ukamwemera byanze bikunze niyo nyina waba utamushaka. Ubwo se ubanza umuntu aruhanitse agatsemba avuga ko uwo mukobwa ntaho amuzi. Siyo mpamvu se nyine hazabaho urubanza. Nk'ubu nsinze byaba ari mahire. Nyamukobwa yakwigorerwa. Naho ndamutse nsinzwe. Urumva nyine icyo bazantegeka. Kuntegeka kwemera umwana no kumurera. Kandi ngira ngo uzi neza inshinga kurera umwana icyo. Caceka sha caceka. Caceka ibyo ndabizi. Ibiryo, imyambaro, kurwaza, kuvuza, amashuri, akazi, ibi. Yewe. Aho burakomerewe. Cyoje rushaho ni kimwe. Nuko giye ku giti cyanjye nta ngingo nimwe mfite yo kwiregura. Kubera iki? Nta nimwe. Kubera iki? Umukobwa turamenyeranye hashize imyaka na nyakaka. Abantu bino bose barabizi. Amafoto sinakubwira sha. Amabaro namwandikiye yo nyine yarandega. Kuko buri gihe namubeshyaga ko nzamurongora. Sha no kubwira abandi basore ko hari amagambo tutari dukwiye gukinisha. Yewe urebye nibyo. None se nkawe umaze hafi umwaka wose ukoye. Hanyuma ugahandikira ukabwira undi mukobwa mwene rubanda ngo ejo nawe uzamukwa. Kuko urabona ibyo ufite umutwe n'ikibuno. Amakuru yangira yo shaho nayo ngayo. Ejo uzaba wumva ruhinyi. Yewe urafashwe. Urakomerewe. Kuko nyine agatwenge gaca hejuru y'agahinda. Naho ubundi ibyanjye byageze iwa ndabaga. Maze rero mugenzi wanjye. Nawe umukobwa numvise utangiye kwitoza. Nkugira inama wamufasha hasi ejo wasanga uguye mu rwobo nk'urwo ndimo. Uriya gagiye ndebe igihuru nkamenya niba kizavumbukamo igihunyira. Bacumugane ngo yasese ntiyugurirwa uretse ko binagoye kwibana. Noneze nk'uriya fiance wanjye wibiririya mu cyaro iyo gihera. Umusore rimwe na rimwe. Ntibagira ngo ajye ahura. Reka da. Nzinda gukora amakosa nk'ayo wakoze. Yozefa twibanire tugumye twiyuzura ino mu mujyi gusa. Ngo mwizure ino mu mujyi gusa? Ndaba numva hari ubwo azakora amakosa aruta yanjye. Aha, ndaba ndebe. Alo? Oui? Niyo nshuti? Yee. Arahari? Akiya, tiritere. Alo? Muravuga yambanziriza mushinga se? Naraye ndangije kuyitunganya. Yee, ndayibazaniye bwana tirite. Shase barabo. Teka dukora ibyo kuganira tuvive mwenda wasanga diretere yamenye ko turi kwivugira sana. Urabona iki ahubwo ibi byabagwa ntitabivamo. Nzadukoma hasi. Ah, cyoroshye. Erega Yozefa nta kibazo. Kenza hama nuwanjye gusa ningira amahirwe nkabona bikize. Yozefa nta kibazo naramwifata. Ningira amahirwe nkabikira. Hama nuwanjye gusa. Yoze, uziko rutica umugambi numva gutakije pe. Urumva ntari kugutenguha. Komera komera kandi. Dore wanjye ni hano. Nzanjye ni iyi ngiyi. Uziko duturanye. Niko se yoze. Umugero umenyereye riro. Si cyane. Umuzungu zungu uranga rukantunda. Umbura nta kibazo bizaza. Ubu ni be nawe. Wakwereka uko naje hano mu mujyi mese. Wari umeze ute? Nari umunyamusozi mubisi. Ahubwo nagize Imana imodoka none itarangonze. Urisanga rero. Icara se nkuzimanire. Murakoze. Toto, zanabyera aho ngaho. Yo, mbega inzu nziza. Barahita turayiryoshya pe. Ubwo se ntumbeshya. Si byose niwe wabyiteguriye cyangwa ufite undi muntu ubigufashamo. Ariko yoze. Uzi gushinyagura koko. Undi muntu se mukweheda. Uwo ni wowe gusa. Mfata, ntuzabona undi wundi wabinkuriye. Naho gutaka uvuga byo. Ndabizi da. Ese ko basigaye babyigisha aho ririya vugurwa ry'amashuri ryatangiriye njye nkiga
twiga gutaka ndetse no guteka. Eh? Ubwo uzi guteka rero? Umva ra. Cyane rwose. Gukaranga urusosi. Ngo ci. Ngutegeje yuko birya ne watawa. Nize ko birya biri ku meza. Atari wabitese uko agenda ishakira gutahada. Nivugiraga da. Umu yisaga kuri iki? Igira meza sabwo dufungure. Icyo kwa Josepha. Brandi ndongora. Umugore wanyu zajya mwerekera rimwe narimo ko ategura ibyo zajya ashaka kurya. Ha? Wowe musore wa mbere numvanye bene ayo matwara. Uzagusanga zabagira imana. None se ko nize nibyerekeye imirimo yo mu rugo. Ntabwo niki kwikora rimwe narimo. Reka ntabwo naba nkaho bamwe mu gihe barwaje abagore babo ntawo bayibafite usanga babagara ibyo baguze mu kabari. Yakora babaho da. Kandi na yasuku yahuze. Cyangwa nk'umwana yarembananye nari intere umwana akaba agomba gutegereza ko nyina yoroherwa kugira ngo amujyane kumuteza agashinge. Yego ra. Umugabo yigaramye da. Yigeze simba ibazwa. Rega ibihe biragenda bihinduka buhoro buhoro. Mu myaka ibiri imbere. Eh. Nkureye uko nta mugabo uzaba utazi ku isaro bayikingira. Umwana afite amezi 9. Ewe. Kumbasa n'igitundu babikingira umwana akivuka. Abagabo benshi baratangiye. Ah, ubwo barabizi. Ahubwo ni basiga bajyana abana kubakingiza. Ubufatanye bw'umugabo n'umugore muri byose niyo ntego tugamije muri iki gihe. Ewe, niba abasore bose bo mu kigero cyawe ari uko babyumva. Byavugurwa by'amashuri ryavuguriye n'imico. Umva da. Ahubwo ndabona bizaza. Ahubwo ndabona bizageza naho umugabo kubise umugore watagira ikimo cy'abandi bagabo da. Siyoze kutarya. Siyoze kuryongora. Ari kuryongora unarya. Ibyo byose niyo nabiteguriye. Reka ndumva ntangiye kwijuta. Ketse nimushaka ko ndurika. Turere, muri juta turamwana kano gafanda. Ah. Akira da. Bakoze. Nenza kugira aho. Undi ntibanyotewe. Niko. Kano seda. Reka da. Sori warya. Ese nawe amaze kumunya mugi. Niko. Usigaye uri busuga haga. Use no busa ifite yose ndiye. Umbaye umaze kwibagiza za nkono z'umuhamaraga kiyongeza izindi. Nasanze nari kurya duke da. Ariko ngo binatuma umuntu adata umurongo. Ngabe nka kagunguru. Ibyo bya ntamuko bwa ko yigifu gifufumye. Yose bone nkubwe ndaye biryo yaramutse yuzuye muri icyo cyumba hose. Aho ndawe umwana yazabona aho yiregeka. Ya ugenye n'ubugenge bwacyo. Ariko hafi. Siko ntari nzi kukubagana. Reka nkoreho n'ubuzima. Uko nari gusukura hehe. Sinari nzi kukubagana gutyo. Ahubwo mperekeza nitahire. Urara se. Ushaka kumuza no kurya. Urara. Ngo iki? Ndara? Eh. Koko ngo ufite ikiragwaririra umuraza ye. Wagize imana nemera kuza gusura none ngo ntindara. Urarara rero. Nabyita imana kuko ubusanzwe ntaho njya ntarabukira. Ubu nuko narinzi ko witonda. Kandi ni wacu naho ndi. Imana we. Witonda rwose. Wacu sin. Wadisa urarara. Ntabwo ndara rwose. Urarara rwose. Sinya ndara mu gasozi. Usanga iyo wanjye ni mu gasozi. Ni mu gasozi nyine. Gose ntabwo ari mu gasozi dene nagutiriwe n'agakufi kurwibutse rwo kwaje kunsura. Eh, gari niko cyawe da. Shwi. Drekanitseho n'inyuguti zizina ryawe kandi gakoze muri zahabu. Shwi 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 shwi. Bambwiye ko bene iyi mikufi henda cyane kuburyo umusore yitanze atakwihanganira kwishyuza uwo yayihaye. Gese niko nteye? Aha. Ngumize imikufi ya zahabu arukaza mama ndagirane. Babarira di. Ariko koko ngo gusera ntanyurwa no gusesa. No mu Kinyarwanda gayibaho ni umuco. Iyo umuntu aje kugusura Mujye cyo gutaha umutekera gatabi. Aka ni agatabi rero. Nanjye aka ni ubwo gatabi agakufi ni ubwo gatabi kanyiranye mfite. Reka reka reka. Nagakuzishyizwa ibyo ntazashobora. Shwi. Nayo wacu sinzaba nkushyize iki. Rwose mbabarugose ugatware. Nose ngo ukore nakaguriye nukanga ndakagirane. Aha. Ngaho kanyambike ariko. Ariko ntayo. None suranye uranyishisha. Kugira rwose igihe ukundo ugashaka kunyanga. Urukundo se rugaragarira mu mikufi. Saho gusa. Ariko agiye numva naho rubamo niba atariho rutangirira aho busi kikakora abakobwa bangahe nakwandikishiriza amazina mu mushongi wa zahabu mbaye so akangahe simva na murari amafoto yawe harimo umukobwa nawe wambaye umukufi nk'uyu wambaye nkawo eh uzayimbye gupfa mu gihe ubwo ntabwo batera kabiri niko none se wavuye n'umuntu utazi tere nk'ubu ndabona usa n'ushaka gupfuhira mushiki wanjye eh uriya ni mushiki wawe rero uretse ko gushaka kumvira imvamo wabonye tudasa Yo, baba rero rwose sinarimbizi. Nabo nakuveba. Nange ndumva umukobwa twakuzura ntabona cyangwa se amurinze akaboko. Ah, dare mbese. Ha? Niba ari byo utangire kandi tahire. Kuzi kuri umwana mubi ngo witahire. Nahe nyine. Eh? Wasikurara koko? Kwanza uragiye. Nago hakaniye rwose. Ntabwo nkwemera nange urarara rero. Ntabwo ndara yewe. Kuzi kuko ari kuzi umwana mubi rwose. None ubu basireka ngusaba ikintu kimwe kandi ukinyemerere. Nisanga bishoboka. Oya cyashoboka kandi ndakwizeye. Kwa gatandatu taha.
Se ntabwo nyumva. Eh, kwa gatandatu. Sorori. Kwa gatandatu taha. Hari ahantu tuzanyarukira tuzajyana n'abandi mu gitaramo kuri Muhazi. Ego. Kuri Muhazi iri kibungo? Ni kure se. None. None rero nagira ngo tuzajyane. Kada. Sinyanjyana mu bitaramo rwose mbabarire. Shwi. Ariko se diko ko ibintu byose ko mbigusabuka ukamakanira rwose urampora ikinshuti nkunda. Kadisi kuri Muhazi ni kure. Ntabwo ari kure rwose. Ntabwo ari kure kandi rero tusaba dufite imodoka. Niko se icyo gitaramo aha. Hajye ngo tuzajyana n'abandi. Wi wi hari abantu rwose benshi tuzajyana bo bagize imiryango. Eh, ngo se tuzagaruka ryari? Uwo munsi, ni uwo munsi da. Eh, ni uwo munsi ubwo rero tuzakunyuraho amasaha 8. Ariko rero ntituzatindeyo. Reka da dutinze tutinda mu biki. Si imodoka se? Rwose uwo munsi ntabwo tuzawurenza. Rwose. Injira. Asikise ni wesha ni yosho. Ni yosho. Nuko ne twadufitanye programme yuko ansura uyu munsi. Eh, se burya mwari mwarakoze programme yo gusurana. Eh. Humura wirambira ubwo ari mu nzira. Cyakoruka nuriza bataza no bimenye da. Ashereke ibyo gushyiga sha mwe bya rubanza rwawe. Eh, mu rubanza? Kuri atariki rero samo ya no kwita wa mukobwa. Muraburana. Yewe yewe tuceka. Rubanza. Ewe ntabwo tugeze tuburana. Ntabwo se yitabye kandi we wari wareze. Kwita ubwo yaritabye. Ndetse narahamusanze nko yasaga n'uwaharaye. Gusa ntitwigeze tuburana. Koye? Burya rigashaka uburana ufite inkingo yireguza. Ibyo byo n'ubundi. Nagiye urabona ari kwireguza iki hejuru ya zanzandiko n'amafoto byanjye nari naramuhaye. Byose yari yabyikore igitwaro karahabutaka. Umutwaro w'inzandiko. Uburyo utabasha nawe. Nuko baruca batese. Ingufu bwose. Baza kuruca batese. Nibyo nari ngiye gutekereza. Abacamanza bahise bakora ku ngofero no kubishura byabo. Ndabareba. Bafata isura nk'iy'abasenyeri. Anya nkareba hirya nkesha inyikera ni buriya baruca inkoni izamba. Se rwose baca inkoni izambya. Ceceka shaka imvugira ibintu. Nuko baratangira muri ya mvugo yabo. Watumaze kubona ko dushingiye ku ngingo iyi n'iyi. Nuko niko bavuga. Barangiza abantegeka kujya ntanga amafaranga 5,000 buri kwezi. Bitanu? Cyane. Ngo kandi nyine ntayatanga ku neza. Ngayatanga ku ngufu za leta. Ibintu bitanu byose? Umfara. Ego ndumva nyamukobwa ariyo. Ndumva nyamukobwa nyiho umushahara. Ego umwaka utaha hazaba 5,150 ntibaburiramo ya nyongera ya buri mwaka ya 3%. Shase barabona ndumva ibyanjye bihinduye ibisetso. Oya da ntabwo ari ukubiseka. Urakomerewe ndabibona. Cyakora nanone nge ndumva nyifite umuti wa bene ibyo bibazo. Wese shanyuramo muri make. Ndumva umuti wabo kubuza umukobwa kujya kuriga. Kujya kure wa mubuza uti. Nkamwitaho nkamfata neza. Ariko azi neza ko ibyo kumurongora byo bidashoboka nk'ubu mbanara kwa yundi. Umva rero ko tumaze kumenyerana n'uburakari bwe bwaracishije bake najya nshishamo nkamuha make ko nifite ntategeko ryanditse rinajyaga gutanga umubare uyu n'uyu nanjye rwose iryo hurizo nayibona igisubizo hagiye byagoze faramusa twahenda ye rega shebye ntiwabyizera wasanga uri bene wawe utazi ubwenge ushima ubwe umukobwa w'iki gihe yabaye nka kagapfunyika kakabutinde ngo urenze urugo kakagaruka yesha reka ngire ntahe nje kugusezeraho urugendo n'ejo. Eh, kandi koko rya hugurwa ryanjye zatangira ejo bundi. Uziko byari byaranciyeho. Neza. Kongera kunana nyuma y'amezi 9. Yose. Eh, iyo nshuti yawe niza nyine uyinsuhurize. Dore ngo myanaza kubarogoya. Ibyo byo nkubu ngo gusanze hano byaba ngombwa ko yicara mu ruganiriro kandi yaramaze kumenyera ko ngira adakomanze no mu cyumba ngo ba. Ubwo bari mbese nka byawe ndi byushaka kuba umushaka gusanga umwe koroshye. Wabimenye. Yaba bakobwa b'iki gihe nabo. Kuvogera inzu akagera no mu byumba hose yitwaje ngo nuko agukunda. Yewe. Nyabarongo koko ngo yico yize. Erega natwe ntituba tuboroheye. Burya ngo umuntane ni w'umuhana ariko ngo ntane ni w'umushuka. Nk'ubu nkubwiye amayeri nagiye nkoresha ngo Yosefu amwifatire wakumirwa. Nyuramo se shanumve. Nyuramo iparo nk'ibyo mbikunda kubi. Reka ubwo mbe nicaye kugenda ndabagenda. Reka mbiguhe neza. Rimwe rero Yosefa aze kunsura. Kagire ngo ye? Rwaze ndembe mu cyumba. Nuko rero.
yanga kugusiga wanugutse aramuntu komanze tore ndahombi yagipano nari ngutangira nzakiko nzakishakira ndi mose tugifuye ndahombi rwose muri yari kusangira injira ngaho yeye komera komera bizi kaze neza muraho muraho yoze umusoro ubona hari yitwanya nshuti nshuti yange kandi turakorana ndamwishimiye niyo sho ndabyumva uyu mukobwa yitwa Josefa nshuti yange yamagara nibyiza da nanjye ndabishimye ariko sha se barabo uyu mukobwa ndamugushimiye niba ari utarana bimubwira niyo mpamvu ya mungu ugenda bivuze ni mwiza utamushimagiza akaza kugenda yimuca mbi mfite amashyengo adasanzwe kujya mukora hamwe so nabonye yamenya ari ndi wayatuje undi ni se barabona nta wundi amashyengo ni ntiyoza se barabo ndakwitaba reka amasigara amahoro ubu ngubu ngiye kunyaruka ntabwo nirwa nkubwira ngo mperekeze reka ntabwo uherekeze tuzabonana ubutaha ngise watuma adaherekeza inshuti ntanazamurigiye ariko uherekeza undi mwana de akamuherekeza muherekeza mu iki maze nkagusiga wenyine ariko nawe ntari kubikize kumuherekeza da ese ko tutaribye muri firigo di nanzara mfite gusa urareba ukabona ntijuse urijuse se kugeza wajuriye wumvaga ibya hano hari ndabona nabiteguriye ndijuse rero kandi ubwo ijute mfite sinibura bwa bundi bacisha mu miseto bugafoboka urashaka kuvuga ikiyoze ariko dize barabona ntukiraze inyanza ntukirengagize ibyo uzi rwose tumva ingaruka z'ayamara hatumaze nk'iminsi zimaze kwigaragaza gusa ntibona ko ntwite ese nk'ubwo bibaye ibyo byagenda bite ngo bigenda bite abandi se babigenza bate ndagira ngo ahubwo umbwire itariki tuzageraho gusura ababyeyi ababyeyi banakunde yaba babonye umukobwa atwite batazi umusore w'inshuti ye usanga bamuha urw'amenyo ngo ababyeyi humura rwose ganzi neza ko ababyeyi banjye bazakwishimira basanzwe bakuze n'imico yawe barayishima nta kindi kibazo kirimo da ikibazo cyo kirimo ndetse ni byinshi ubwanjye sinumva ukuntu natunguka iwanyu mvuga humura ntibigoye uzivane nk'amasonisoni gusa uvuge ko waruje kwirega kwirega kandi nanjye nzaba mpari njye nkunganira hanyuma uzasoze nyine uvuga ko nirega njyewe ugiye kuzabitunganya vuba aha ndetse n'ibishoboka ubahe n'itariki si byo se ntunganye bikiyoze neza ujye utazi ubu ndabona neza ko utwite kandi birashoboka kuko kuba umwana utwite yaba ari uwanjye watangiye ikivi nyine ugomba kucyusa ikibazo aho kiri ni uko imbere y'amategeko ndi umugabo ufite undi mugore ufite undi mugore wa mukobwa wigeze kubona mu mafoto yawe umukobwa wuhe burya naramukoye tujya mu rukiko dore n'urupapuro rw'inkwano dore ngo ntabaye amateshwa nuko bimeze barabona nuko bimeze maze ukaba warasize bigeze hariya ya rega abantu ubu rega nanjye sinzi ko bishobora kutugezaho hose yumva rwose biko bimba ariko abaza ubabaye isi ubaye ntabona ukundi mbikika kandi rero nenda gukunda nakumiro yeye cyaka se nyine ngo nkunda se nkunda ibiki abo ukunda ntimwavuye se gusinya muri komine yoze ndagira ngo rwose ugerageze kunyuma numva ho dice yaguhe mu kiye cyakora ngo usezere ko ntazagutererana rwose nzakomeza kugufasha abasore b'ubu mwigize ibiki koko abakobwa mwadurinda ibikinisho byanyu ngo nzaye mutwika yitwara ibyare nigaramiye warwose gerageza suko bikimeze di suko bikimeze amategeko aturanganura ariho urumva Josefa rwose mbe barinda gusabye twe kwiharubanda ngo twe kwiharubanda iyo babyumvise ninda senzayibahisha rwose ihangane tuzare uko tubigenza yuze oya tubigenza dutese kandi ufite undi mugore rwose ihangane tuzagufasha gino mugore wanjye pe ku muhungu ya rwose ihangane tuzagufasha gino mugore mufashe mufashe biki muragapfa mutafashije ni mu rukiko di ni mu rukiko ni mu rukiko icyo wabikoreye gusa ni mu rukiko oya icyo wabikoreye uzakibona Josefa hagarara oya hagarara rwose tubanze twumvikane oya ese niyo rya ahubwo ryagenze rite ko utatubwiye ryagenze neza kandi naratsinze harimo n'akamyo udakina ntabyumva se ubwo nuko uraza kuza gushaka aho twicara hanyuma ureba aho wikora amaze ubimbe neza ni ukuza kuhashaka byanze bikunze turi buhabone ntabwo habuze nawe rero ushaka niyo nshuti rero kuva burya wagenda amakuru yanjye yakomeje kuba mabi mabi biteze kandi urwo natinya kumenya nta cyo usimbutse bimeze bite Josefa ubundi inda ni nyarwege
Shai byo bivugisha nibikisebera bwo. Ngo nivugisha. Aba ntuheruka inzira muki? Si Joseph Franchute yavuga? Harubundi se mvuga. Nagize ngo ahubwo niwe waramushakiye imodoka yo kujya kwa muganga. Kwa muganga. Twamusanze yo nijoro da. Twari tujyanye umugore wa Karinda kwa muganga wari urikunda. Twamusanze. Joseph aro yabyaye? Yaba yabyaye se? Si bwo asanga nkurusha kubimenya. Yabyaye da. Yabyaye. Muhungu w'igisore. Umukina. Tuje kuno mpangira ngo wahageze. Reka da. Ye? Ariko se wagize ngo tuba tugivuga rumwe. Yashaka ngo ko murongora kandi imbere y'amategeko nararongora abizi. Ese byabaye ko byabonye neza. Nawe rero uratahiwe. Ibyo bitanu bitaburamo ni kuta bya buri kwezi maze kubimenyera. Cyakora mbabajwe nuko nazongera kubona umenyera agacupa gusa. Nawe niyo mara kugutegeka kujya ubyishyura buri kwezi. Nashaka bitanu ni menshi nuko uri kubiseka. Hatawa menshi se sha. Amafaranga aguze byari 50 zikurenze ukwezi ugasingira ukundi. Ntabwo sha bitanu bagiye babinkata babanyisha mba ndogasinde. Kandi ahubwo aribyo byabaye. Niko. Nako ngo ufite impamya bushobozi yo kubagusha neza ntibazaje kukurega mu rukiko. Nashaka inyishongo. Nzaba ndora n'umwana w'umunyarwanda. Cyakora ngiye kuzapfa kwanjwa. Yageze kumugusha neza uretse ko numva nta kizere kinshi mfitemo. Keko uzapfe kugerageza urebe. Ehe kuko duherukana yajyanye umujinyi umeze nk'aho ndi imbogo iriri kare y'amaraso. Eh. Yo cyakora agenda abona ntacyo nabigufashamo rwose. Ntacyo nabigufashamo rwose ndabona ntacyo nakumarira. Yewe ngiye kuzapfa kwanjwa. Nzamusangwe mu rugo mwinginge mugushe neza nibana muri ko. Ye uzagenda ugerageze. Uzagenda ugerageze rwose uzambwira uko byagenze. Nuko gerageze. Iyo uzagerageze. Muraho yemwe. Ego se barabo hano ayobwe nande da ego bavari ko rahoyoze ayobwe nande akabaje umutima kazinjira amaguru cyangwa ubundi sira risanzwe impazi uretse ko nari maze igihe nari heje kubera gutinya kubera gutinya utinya iki ntinya kwa wabukenda akariye aha byabaye se ko byabaye wahura nubwo burakari ukazageza ryari cyakora uramutsungiriye ubupfura ukantera inkunga cyane cyane muri iki gihe bikinteye isoni nta yindi zikada umva ijambo ryiza ahubwo riri ijambo risusurikije umutima ungira ubupfura rwose budasanzwe najye nkwemereye kutaza guterana n'aka kana wanyungukiye urakoze ngo icyo umugabo yemeye burya arahari kagarura akira ahubwo 5000 bizakoshwe mu ngobyi y'aka kana kacu ushimiye umutima mwiza unyeretse none mwishye tuyibonera mu byago ubundi utandukanye n'abandi basore usanga bamara gutera abakobwa amadaba akabigurutse atubabona ibiro kubyara umwana suka muterana byabatari ubwicanye mu bundi wajya bitwaza ngo umwana yavutse adasa n'abada nkaho umwana usa na nyina aba yaravutse kuri nyina gusa niyo matasa nta wabyara umwana ngo aheruke amubyara gusa bariho da ahubwo wenda abona dusa cyane mu mpereza mufate ndebera atira cyakora ugafate neza akaba cyasinziriye yo mpereza yo nari byaye pe yo niko uje nige yoze nzagufasha uko ushaka kuva waramgeraga ngo keza gasa gutya shimye iryo mwana wa mwisi wase nirikuze cyakora koko wari byaye da nabandi benshi barabivuga nibyo se hari abandi bavyumvanye uje hano wese avuga ko ari wowe gusa gusa ye ngaho yakira cyo kumuryamisha maze rero ndagusuye kandi si ubwa mbere n'ubwa nyuma asigaye gukomere reka ngende ye ngaho rwe neza kandi urakoze wabana yabana n'inyangamugayo nkawe ye gasha ntabwo ndi imbwa urakoze cyane kandi uzaburi yoze uzaburi bape urakoze pe harakaba umuzungu ahimye cyo magifata amajwi ye reka nsubize inyuma numve ko byafashe neza yeyeyeye nakomere tubonane ijambo ryiza ahubwo riri ijambo risusurikije ungira ubupfura rwose budasanzwe najye nkwemereye kutaza guterana n'aka kana wanyungukiye ngo icyo umugabo yemeye burya arahari kagarura agira ahubwo 5000 bizakoreshwa mu ngobyi y'aka kana kacu ntamushoboye umutima mwiza unyeretse none mushyutse uyibonera mu byago
nubundi utandukanye n'abandi basore usanga bamara gutera abakobwa mata bakabigurutse atabone ibyo ndabifashe kubyara umwana sukamuterera na byaba atari ubwicanye mu bundi wajya bitwaza umwana yavutse adasa n'abada nkaho umwana usa na nyina akaba aba yaravutse kuri nyina gusa niba batasa nta wabyara umwana ngo aheruke amubyarufashe ariho ta ahubwo wenda abona dusa cyane mumeze mufate ndebera se wivuze wewe atira cyakora ugafate neza kaba cyatumise yoyoyoyo mereza yoyoyoyo nari yayipe Nzagufasha uko ushaka kuva warambyariye agahungu keza gutya. Umugabo yishyuzwa icyo yavuze ntiyishyuzwa icyo yariye. Saint Joseph le travailleur. Mubyeyi, urifuza gusiga umurage w'ubukire? Rubyiruko, murashaka ubuzima buzira ubukene n'ubushomeri? Nta yindi nzira, gana Saint Joseph le travailleur. Tubafitiye amashamagezweho ariyo hotellerie, tourisme, comptabilité, computer system technology, construction, software development, electronic services na mécanique automobile. Kwiyandikisha birarimbanyije, ntimucikwe n'aya mashami afite vision. Saint Joseph le travailleur, ishuri rya arkidiocese ya Kigali. Diherereye mu mujyi wa Kigali rwagati, hepfo ya Sainte Famille. Wahamagara 0783879979. 0783849441. Cyangwa 0783848215. Saint Joseph le travailleur. Saint Joseph le travailleur. Sewiriwe. Wiriwe neza. Niriwe shaho. Narinzi neza ko ngusanga hano umuntu usigaye yarabaye igicumbi cy'inzu yawe da. Reka shaho ndorere ngwagahinda k'inkonoka menwa ni wayiharuye. Kandi burya isaha inde yose nayiterwaga na kamiya. Ntuzi ko mu Kinyarwanda bacumaga n'ubwo yatari ikinyoma ni umukene uguca ku nshuti. Ndayibona. Migani isigaye yarakurenze nk'umwana w'indushi. Wandeka se shaho n'iki. Nanjye aho natangire kwita kuri wa mwana wanjye na nyina. Sengera no rwaro gukwishima. Wampa kabyeru. Yanyitwara wese. Rekoti. Shayira kakuzetsa nayo koko. Ese nkwibira kabanga niyo sho. Kagira inkuru. Hasigaye amezi make ubutone bwa Yozefa nka butoneka. Ntazongera kumbona nari mwiwe. Ngo iki? Mfasha. Nta kundi nkoba kugira. Ngaho. Na kazi kawo zikoraho. Akasengera gupfandora. Eh, ngo ihunga umurizo wayo yaguye rwabo. Nawe rero shahuriya mwana. Naho amuhungire yewe. Niyo wagiburayi. Indege zaraje. Yozefa ifata kamugusangisha cyo. Bidatinze rwose. Uretse ko giye kandi mbona atari ngombwa guterana umwana w'ibyariye. Ariko se nyoshye urabona ko kubyagenda bite. Dore ni mu cyumweru gitanga abandarunguye. Ubwo urabona ko nzashobora gutunga ingo ebyiri. Ese sha? Aho wibutse kubwira umukunzi wawe ko wakoze ayo marorerwa ndoze kuko ariko yabyitawe. Ye. Ngo mbimubwira. Kugeza iki gihe ni ngombwa sariko ngombwa iki ni ngombwa nyine ibyo ni ngombwa rwose ugomba kwimubwira kugira ngo atazaterwa atiteguye agomba kugusanga zi neza ibyo umwana wawe wo hanze aho ndamenye hano byamutera umutima mubi watuma muzabana ubw'amacuma canye ariko rero shaka ibyo nibyo koko inga ahubwo nta rupapuro n'ikaramu bimwandikira ejo bundi uzarwamugezeho ibyo kwandika n'ushaka kuba ubyihoreye uzaba urwandika ejo vonge kuguha rimwe ubundi nicyo cyari cyenze ahubwo ijambo ryiza uzi ko umugore wakakaye wagira ngo rwose pasi yari iri kujya ariko shana ahubwo tugira tugende cyakora mbere yuko tugenda shaho nagira ngo wongere utekereze neza ku byo uru rwandiko
no kuzarwandika witonze ukamenya amagambo uzashyiramo. Mfata n'uwo. Ee na magambo y'ikinyabupfura kandi avanze no kumwisegura. Byose ibyo ntoza ndabisanga ngwe. Ahubwo ntarebagirwa ahubwo tujye n'iyo nyaruko ujye kunyaho gatapa. Oya inyota iranyishye rwose. Ariko je. Wagira ngo tugende. Byumagaye. Ndabizi uko ukunda gatama nta washobora. Umva da. Ese aho tujye hari ka brochette kugira ngo umuntu avange na brochette sirimo. Eh ariko yena. Eh nkuye aho mwami yakuye brochette rwose. Ahubwo urumva ahubwo ijambo ryiza. Ishote ni wowe. Mukakime Karame ma ariko ugiye kudukima ndi hano ndasoma igitabo Erega kumenya inzara wa kubera iki dore nkuzaniye n'ibindi usoma ibindi uho bikuye heheze niba ruwa yawe kanyarutoki impa yarambwiye ngo ayikuye i Kigali akira murakoze ma ibaruwa se ko numva intege akantu naho ni amahoro soma wumve cyakora ejo cyakora nari nyikenerwa niya se barabona imyiteguro y'ubukwe bwacu se mama yaba yegereje kanse ndebe kanse numve ku mugore wanjye nikundiye kandi nyikunda ariko se ngo ku mugore wanjye akose nyine ubwo sibyo ubwo twavuye mu rukiko buriya sinahise mva umugore w'imbere y'amategeko nibyo ta kameza numve umugabo wanjye nikundiye uyu munsi nta magambo menshi mfite kukubwira gusa nagira ngo mugezeho ibyago byangwiririye yiwe ko nayo ubwoba se ngira ngo uzihanganire mu buzima bwacu buta yiwe ku byago kise kandi nta n'ibindi byago rero uretse ko ubu mfite umwana nabyaranye n'undi mukobwa ku buryo bungwiriye butata wese utikisebarabo uvuze ngo iki sebarabona koko niko sebarabo sugaramo koko numva ibyo bintu mbe mukakime yewe urarota cyangwa wasaze mukakime sebarabo n'uwo ngo uvuge umubonye hehe ubanye mureba ruka niyi sinakubwiye ko ariye mbese niwe wakwandikiye niwera ahubwo mama mumutunganya twa dufaranga twabo bari barakwereje muzabe muzimura uravuga ibindi bishoboka sinshobora gusanga umugabo agiye kubyara hanze mu gasozi oya oya uramenye uramye umukobwa uramye ntabwo oya mwana wanjye se uzabyarana nawe rimwe cyangwa ejo bundi azasubira oya oya nibishoboka singiye guhekanwa n'uwo mugore ndabyanze pe oya oya ubwo ari nko kwandikira kubenga buriya bizahwaniramo ntabwo tuzabaje simubenze ni njye umubenze kuri iyi saha ngo iki ndamwanze pe ndamwanze kubona ko kandenga ngo si we ni wowe ni njye umubenze ni wowe mko ndamwanze pe ndanamuzinutswe burundu hamve sigaho mukakimenye ntugakinisha amagambo nkayo ngayo akomeye rwose oya ni ukuri nibishoboka ndanze gusanga umugabo we oya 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 bugabanyije amagambo umenya ko niyo ngiritse gusa ukajya ngo oya oya menya ko niyo ngirwa amafaranga ayo mafaranga wavuga ngo usubize ayo mafaranga yose nawe ariko wacishije make mukobwa nka kubwira dore ari amafaranga uvuga twabasubiza urumva umenye ko ejo bundi ari yo twaguze ibishyingiranwa cyane nimushaka ibyo muzabibahe cyangwa muzabisubiza ayo mafaranga ariko ntabwo nzajya oya zirikana muzabashingira abandi niba oya reba niriya misemburi birira mu mbere yamaze nishaka reba ziriya nzoga zose so yakangaje byose ari ukugira ngo uzashobore kugira ibirori byiza Nemwe muzabahe nabandi ye. Oya uramenye. Uramenye rwose. Ayo ngayo ntukakomeye cyane. Ntabwo dushobora no kuzimira. Ibintu twarabiguze inzoga zirahari. Ibyo byose nta kintu bimbwiye. Oya itonde rwose itonde. Sindishakira muno ya nijya numva ngo ni ishaka itabaje namoko. Danze. Aha. Nyamara ngo nakamero keza ntikabuze umukobwa kuruha. Nasha nishaka nzaruye. Cyangwa ko nzamera kose ariko sinzajyayo. Njye gushaka umugabo wabyaye mu gasozi. Uzajya nta munzu asanze abagore be ese ibyo nibyo yakwandikiye ntuzi gusoma ariko akira nawe kera na indi somero naragerageza agahinga ndebe soma wumve niko nabyaye abana mu gasozi reka nyuze mu amaso ndebe reka ntazo nakanabinyandikira singiye amaze nzaba uko nabyakabaye ngo afite umwana wo hanze umwe
Yewe. Niba ntabandi yagukinze ahubwo umusore aritonda. Iyo kibura bishyigikiye. Oya si ukubishyigikira ariko se nawe reba umusore uba mu mujyi kandi Kigali muri iki gihe. Aba ari Kigali se basaba kugomba kubyaragura hanze. Ni ukuri aritonda. Ntabwo bishobora se kubwira. Aritonda rwose aritonda. Nawe se. Oya tega amatwi wumva umuntu wiyemeje no kubikumenyesha utaramusanga. Kigali se bagomba kubyarana nawe babonye bose. Ariko umwana wanjye wakoroheje gato. Buriya bundi ntiyari no kubica amarenga. Ahubwo ukazafuta biciye n'iryera. Cyangwa ukazabitahura warahuye n'ubugore maze tukareba ko wahukana hejuru y'akana kamwe ngo kavutse ku ruhande ra ibyo nibyo byaguhagurutse mu rugo ugasenga wese wabigenza ute mana aha ururiya munyarwanda yanze kwatsa umuriro ajunditse amazi akubera imfura kumenera ibanga rye aricyo kimenyetso cy'icyizera gufitiye urumva si wowe rero wamutenguha ngo umukozi isoni kandi ubona yanditse ko nawe imyiteguro yageze gati imyiteguro se hari icyo yayivuzeho ese burya wihutiye ku rubiri utararangiza no gusoma ibaruwa yose sinari nayo ntabwo nayirangije noneho rero tega amatwi wumve uko yashoje avuga ibyo si byo byatubere no yo gutatira urukundo rwaduhuje ndangije rwaduhuje nkwiseguraho kandi ngusaba imbabazi z'ubwo busazi nagize ibisigaye tuzabicoca twicaranye mu rwacu nagende rwisa tumva ko ashaka ko mwuba ku rwanyu nagende uretse se nkomeze wumve buretse w'indogoya ukomeze imyiteguro nk'ibisanzwe ikindi kandi inkweto ntuzirirwe uzigura kuko za zindi nagutumirije mu Burayi zaje najyane tumva ko n'inkweto zawe nazo nazishyira abagore be nabo basambara wacisha makema wakoroheje tisha make se ariko mukakimenye wagiye woroshya ugacisha make rwose ukareka kurakara bigeze aho ngaho cyakora wenda wasanga koko ya ntacyo byahindura ku rukundo rwacu nta na gito rwose uretse se kwirengagiza niko ubona ntabanye neza na suriya nubwo bwose uriya bugena imana wita mukuru wawe atari uwanjye ye burya se ntabwo ari uwanjye ntabwo usuzi ko nyina yitabye imana ari igisekera mwanze isa agahita nzana nkamurira agakura nibyo se koko nibyo uzi ko nabugena imana atabizi neza abaturanye ahubwo bajyaga babitubwira tukagira ngo ni ugushaka gutera bugena imana umutima mubi nuko bimeze da none rero nawe nugera mu rwawe umugabo wakazana uwo mwana uzamurere neza ntibishoboka ngo uzamurere neza ariko ma ubwo koko urumva bishoboka oya uzamurere umwana wawe uzamurere rwose umwana nawe aza kubera umwana urumva erega birashoboka none se erega burya umwana ntabwo byoroshye ma biroroshye umwana wanjye uzagerageza erega burya umwana ni nk'ibumbiri ryoroshye ushobora kubumbamo ishusho y'imisisi cyangwa iyo yawe urampunda sinoka ntabwo mbyihanganira ibyo bintu hanyuma se ubwo aramutse ashatse kumurerera kwa nyina yewe nabyo uzabyihanganira yego mwana noneho mama arabyo ariko ngomba kwihangana kubera iki mwana wanjye ugomba guheka n'uwica erega jya utega amatwi wumve icyo nkubwira erega ndakumva ariko ntabwo ibyo umbwira nta n'ubwo ntabishoboye nabyo uzabyihanganira uwo mwana umwihorera ajya ajyayo ansige hano ajye asange azajya ariko burya iminsi umugabo amara kwa mukeba si yo mu kuzima wo gacwa we ariko ma kuko kuko ibyo bintu urumva kuko hari umuntu wabyihanganira erega mwana wanjye uzihangane urumva kuba uzabyihanganire byose uzarwubaka erega niko zubakwa dore nzanye abafata ya bwoko bwa kigeli ese wiri wayazanye nayazanye reka turebe uzi ukuntu ari meza usukari meza yeee dore hano ukuntu wari umeze reba iyi ngiyi wowe se dore wangaho ku kigage ese waranywagara izo ntizari zagiciye ngo ndanywe ndetse umuheha gusa ahubwo dore poze nziza iyi ngiyi uzi ko ari ingiyi nziza tuzayashyire mu ntoki tuzayagira nini tuzayashyire muri saro iyi ni nziza ariko uzi ko nyine nawe meza uzi ko nahugiye mu byishimo nkibagirwa kukubaza ibya wa mwana wambwiraga ko wabyaye hanze kandi ariryo numvaga nzakubaza nkigera hano uwo mwana araho arakomeye araho yarahara mukeba wanjye si uwo nuwahehera si kumwita mukeba
kumutamukia wawe nkaho mutunze. Kamutunga se mwarinze kubyara na hari ubundi bumanza gucaho. Ariko dansi uyumve neza rwose. Uretse umwana wanjye duhuje nta n'umutanyi w'urukundo rwanjye rwose utamba kuri uwo mukobwa. Yee. Nako kuri umugore. Yee. Utikosora biba binsekeje. Ariko se nanone nabyemezwa n'iki? Numuhaza amafaranga ariko rero umwana. Amafaranga ayo ntabura. Ibihumbi bitatu cyangwa bine. Mwiki? Bine? Yego mani horaho. Bina byose mbese nibyumuha. Abona koko turya amazi tukarenzaho mya nange ngo turya ndya amazi nduzi ko ubaguye vuta kwanyira mwiza wawe. Ndakwinjiza. Bina byose nibyumuha koko. Ndakwinjiza dansere wifata utyo ntabwo ruko bimeze. Rekeraho. Ayi wamfinza arahagije. Ngukomye rusya koma ningasire. Abyo bivuga ko shaka. Ngira ukuntu wa kwita ku mwana ukanga nyina. Ubisobanura ariko. Tereza yo niba ushaka kunyemeza yuko ugenda ugahereza amafaranga maze ugahita ugenda uticaye ngo umuyasogongere. Ibyo byo ntibyabura. Hey, ntibyabura nyine. Nzi ngo ukurikirana ukurikirana hafi uburere bw'umwana. Kubukurikiranira hafi. Iyi ndabibonye nako ndabimenye. Ariko rero. Oya niba ari ukuvuga kumukurikirana hafi. Hari hafi se haruta hano. Zana uwo mwana hano. Tumurerane nabo Imana izaduha. Eh, ngo na Imana izaduha? Eh, sa n'umwana rwose. Urabyemese? Ndabyemeye, nabyangira ikise. Uzi ko ninatinye kwikubwira ngira ngo wabyanga. Ngo mbyangira iki ariko? Eh, naragukunze ngo ukundana nabawe n'ibyawe byose. Urumva? Umwana siwe nabura gukunda rero. Kandi ari uwawe. Kandi koko di. Ese ko n'ubusanzwe nge nkunda abana. Ndabizi nacyagiye bakoraga muri cyakigo cyari mfubye nabona kubitaho neza da. Ariko se ubundi koko hari umugore koko utaterwa ibyishimo no kurera umwana akakura. Mukakime. Ngushimira. Ndagushimira rwose. Nta kibazo rwose. Ndikaho mpita njya kumuzana. Ndetse nubwo ku cyumweru nta shiti nyina ndamusangayo. Genda. Ariko umenye ntutindeyo. Ndaba ntinzwa se niki? Aha. Oya. Uraskweyo. Niki kindi se kiba kindi? Mutumye kuzana umwana gusa nta. Ndagukababi. Tirau kau berbos. Dah bang hubon. Dah bas. Ayam. Eh, kami asyik balap. Royuze. Ego. Eh, ewe, ujian ezar gus. Siapa hari ye? Ntabujya wica umugambi rwose y'amafaranga wasigiye yaratangiye gukendera. Umfare. Erega noneho sa amafaranga nge muye. Uzanye ibiki noneho? Tuza tuganenge icyo nkwibwirira. Gusa icyo ngira kindi ni igiki kandi? Kwarunguye uje kumbwira ibiki? Gusa nabura icyo nkubwira. Ngaho vuga numve. Eh maze rero naje kuzirikana ukuntu nzana kugutereranye n'uyu mwana wanjye sanga atari byo. Aha, kwarunguye suragira ngo urongoro wa kabiri da. Mereza amafaranga nzana iyo bundi wihuta ugende. Ejo umugore watazana nyikubitira ngo namutwara imugabo. Nibikira. Humura wese uko ateye. Aha. Agwa neza kandi. Bari radi. Nta urya ntabwo uko mukeka ntabwo ari kwameze. Inayo wanyunguye aka kanama gukorohereza nsaba kuza gutwara aka kana kanyi. Ngasaba kuza gutwara aka kana. Ari muhazane mu rugo wanje azakarere mu bandi. Maze nawe ubashe ubuhumeka. Sibyo se yose. Sibyo se yose. Rwanda mugira isoni nke koko. Maze ujye rubwirwa nyira mwiza wawe utumurusha ubugore ntumurusha ubyeyi di. Ariko se kuki ushaka ikindi kandi umwana niwe mizero yanjye nawe ndorerwa mu ndebera mu buhimu bw'abasore ubu ngubu bityo bikazandinda kongera gushukwa nabo. Uyu mwana niwe mfura ni nawe weta bwanjye. Erega ntabwo nirengagije uhari umufiteho si uko umuguca sajya tumurikaze kugusura namara guca akenge dise barabo nawe umbabazigera kuki mbareke rero mugende mwiherana ikibondo cyanjye kije kurerwa bupfubye. Bupfubye se guki? Baca umugani ngo mwanyu ni mwanyoko, mwanyu na wundi ni mwanyiranyenga. Ntukangwe kandi nubwo bugwaneza bwa nyiramwiza wawe warataga, ni ibisanzwe niyo butarira mukasabanyuko. Gerageza kuyumva rwose Yozefu uve kwizima nta kibi rwose ngushakira. Kura ya maso, taha, genda umwana wanjye ntawe ubonye rwose. Ni gitango ntawe mbonye. Se, ngusubirane ubusugi bwanjye. Muguhese ngo binyeze kuki koko? Komeza kukuzana amafaranga mutunga binteranya n'umugore wanjye urabona bizagenda bite? Kugutanya n'umugore wawe? Aramase. Aho cyari kuri mvuge na kari murore. None. Wavuze kuri kunyeke y'umugore wawe. Ariko niko. None ubona nakomeza kubona note zo gutunga ngo ebyiri. Hitamo umwe mwana wanjye. Yeah. Mujyane cyangwa ntuzenye kumbona ahantu ndarimo. Yego se. Hakindi. Eh. Zabagwe ifashe ngo n'umuntu akabaye nkanda. Zabage ni. Amezo kaguru.
Senja kwe senja rugo nubat sejuru mwana. Hirega ne wandi bajiranya babyeyi. Hanyuma kawa we tatagugwa hehe. Utantukase. Sike. Tantuka rwose. Ahubwo kenyera zigume. Nyaro gusenya kwa rwasenya. Nyaro senya tse rwose. Taragenda kwa yakabanga ugomba kwa warambonye mwa gacucu. Koko ngusanze nkubisinzira yagira ngo nitore igisiga. Yewe, umushara nkora sinabura ukurera umwana ngo akure. Ariko ubwo uzahitera bwoba, reka tubabane rero nk'ibisura kahaka. Ngo tubane nk'ibisura. Ngo tubane nk'ibisura. Ugushatse ushatse kuvuga. Ndashaka ukumvisha ko ikizo cy'amafaranga usanzwe umpa ntawe ugomba kugihungira. Ni itegeko ku mugabo gutanga indezo y'umwana yibyariye. Yaniyemereye ku mugaragaro nta gahato. Ngo iki? Ngo je. Ngo je nemere umwana. Yewe, namwemere ryari. Mama wangu we. Hari ndi. Ye. Wemera, resubiza aho rekuye rero. Nakomeje se. Niba ntarahemya kugufasha di. Kubera ubuntu nivukanije. Ibyo ntabwo abyurira aho ngumana n'uwanje. Ngo naramwemeye. Aho gakara gusiza kabando kawe. Ngo ushaka ushatse kuvuga iki? Yo. Narivyaye pe. Amaso ni nge, iminwa ni nge. Diyoze. Zagufasha uko ushaka kuva warambyariye agahungu keza nkaka. Ibyo se ni biki? Uvuga ni iki? Ibyo uvuga ni ibiki? Ubwo urakomeje? Sino no wanzwe ho. Reka mbikumvishe noneho. Ibi nace kuri njye hano. Bitanu. Bizakoshwa mu gihe cy'akana kacu. Ushimiye umutima mwiza unyeretse. Byafashe ryari? Ubu tubibonera mu byaha. Byafashe ryari? Nabifatiye hano rwose. So bivuze se. Eh? Akoga madaba kabigurutse. Atubabone ibi. Kubyara umwana suka muterera na Yozi. Atari ubwicanyi mu bundi. Si wowe. Wajya witwaza mu mwana yavutse adasa n'abata. Naho umwana usana nyina ataba aba yaravutse mu marigere. Ni amatangazo. Ibyo cyangwa byara umwana ngo yaruke. Amubyara gusa. Ariko ndamuzi di. Ahubwo wenda bona dusa cyane. Cyane kawumve. Mumeze mufate ndebera. Atira. Wone ndi si wowe. Ugafate neza ka cyasinzire. Yoyo yoyo. Yoyo nari je ipi. Yose. Kamukabura di. Niko. Amaso ni je, iminwa ni je, yose nzagufasha uko ushaka kuva waramyeraga ngo ukeza gasa gutyo. Kaseti, kaseti, kaseti ni yawe. Heze, zana, panamo. Ave, panamo. Ah, panamo. Gaho twara, twara. Gutyo kandi byagira utukeno de. Hey, kaseti se, kaseti se. Ivuze iki? Umenye gusa ko biriho nabifatiye no kuzindi nkazo eshatu. Ngiki? Nkiyo ngiye eshatu. Ngiki? Imwiri kwa nazo zimpa. Ngwa. Kwa masenye kugisenye niho iri imwe indiri kwa nyabukuru mu bukunzi nayo ifitwe na mama fata rero umusazi gusa niko bimeze ngujyagiye imwe n'indyamirize kandi mwizi gukiye cyeri hozwa ihozwa ikibando ubwo rero muzi kwemwe muzi ubwenge mwenyine genda ndagwaje itonde se ni itonde se tuza ibirazo se wabivuze tuza rwose Tanya mutekereza ko ari mwe mfite ubwenge mwenyine. Kuzuza imitima. Yose. Ndabona inzitiro washize mu nzara yanjye ari mfata ngo intarengwa. Ntakabuze amafaranga najyaga nguha buri kwezi uza kumuzi. Bombe nyabone. Gusa ngusabye kumpa akabanga. Umugore wanjye ntazamenye ko utunze iyi kaseti. Erega nanjye nta mugambi wo gukunaniza nari mfite. Kusangirwana ku buzima bw'iki kibondo cyacu kigomba kwitabwaho n'ikibondo nk'ikitagira sekandi ariho nta n'icyo abuze gusubira byo reka ngende uramuke ko ndabimpaye n'ese urabona hari nazanye ko nenje je kujyana umwana ubwo nzayazana ryari nzayazana yewe muri iyi minsi vuba nizeye ko arejo ubwo nta hejo dawe uyazanye ayo mafaranga y'umwana ngaho Koko ko bitabaye ntaribwa n'impyisi ye. Reka nongere nibwire kasete yanjye. N'ubukora cyangwa. Bravo ryiza ubwo ri ijambo risusurikije umutima. Ungira ubupfura rwose budasanzwe najye nkwemereye kutaza guterana na gakana wanyungukiye. Niwe nazamperera. Icyo mugabo yemeye burya aragarura. Akira ubwo mu bitanu bizakoshwa mu gusaba kaka. Ntabwo kuyama buri kwezi. Ushimiye umutima mwiza unyere. None mushutse yibonera mu byago. Ubundi ntabwo n'abandi basore usanga bamara gutera abakobwa mataba kabigurutse. Atubabona ibi. Kubyara umwana suka muterera na byabatari ubwicanyi mu bundi. Wajya witwaza mu mwana yavutse adasa n'abata.
Mwiriwe kwa se barabona? Mwiriwe. Mwiriwe mukakime. Naho niyo jo. Se ni wowe. Ni jewe. Yego, kudaherutse ra. Yewe, nari maze iminsi ntari ino. Ariko mfite amatsiko yo kureba se barabona ko asigangana ndabona usa nuwa mucuze. Seganye he ubundi. Yagiye mu bibazo bye bimureye abahunga nako bitureba. Ibibazo, ibibazo kira. Mbwira w'intero ubwoba. Ese simbona je hubwo. Ibwirira. Se mama kwaje mbokoboko byagenze bite? Ariko abagore bo mwabaye mute koko. Mwese muri bamwe. Kuko umugabo sosa atahandi gitenge cya madamu gishyashya. Reka se. Uko agiye hanze agarukana urugi rwa madamu mwabaye mute. Reka se ibitenge sinini njye mvuga yewe. Ni ibindi. Ni ibiki se kandi? Uraho niyo shu. Se warabo. Uraho. Kwa nani ufite we? Komera. Komera komera. Iminsi myinshi ra. Hashize igihe. Arimaze iminsi nayo nsigaye nkora mu cyaro mu makomine arimo ishyamba rya Nyungwe. Turashaka kuryitaho naryo turirinde abaryonona. Ndabona hiryo ngezara. Ya pipi kiri gwire mbose ni yawe. Reka Daniel wabaye bantije none se rero iryo shyamba narizenguruka n'amaguru ko. Cyangwa yira pipi pipi yawe rero. Yaba umutima ujya mu mutwe rwose namba darya ngo mbere rya mama. Ngo mike. Na bakungu batakirwa rwanye kabaye. Umva da. Naka kanya mutamara n'umwaka ugatekereza ibyo ngiye koko. Umva rero ngabahanga gukurya barabakarabye. Reka iyo sije. Ariko kuje ugahita wigira mu biparu. He utatubwiye ko byagenze. Hari umusize. Yewe. Wapi? Kwiki? Ntabwo yanze. Inde se wanga? Yanze ya munye. Umuvuga se ninde kandi ntumubayise? Hanyuma se wari ukiri hehe? Iki kigimbara wagendeye? Wari ugikora iki? Niko se barabu. Urabona ko nari kuguruka se ndinyuma. Madamu aramutse arakaye rwose ni mu gihe. Amasaha kudutari umuzanye se wakoraga iki ko cyo nkubaza? Ose tujyane kumushaka ariko umubaye aboneke. Ego shaka ntabwo. Kurakara ni mu gihe rwose. Ntabwo ari umuboyi. Ninde se kandi? Ki wagendeye? Dansi umva reka mbikubwire neza uko bimeze ndetse na niyo nshuti abyumve kuko ni nshuti y'urugo nta nicyo twakwirwa tumuhisha. Ariko ubwo ngubwo uzageza he kuko? Ndetse ko yari mumbwire numva ibyo bintu nanjye. Seko n'ubundi ratawe ibyo bisanzwe ubizi. Aho twavugaga ni wa mwana wanjye wo kwa Yosefa nari nagiye kuzana ngo tumurere hano. None nkubwo iki? Hanyuma se nyine? Cyagenze bite? Yosefa nkuri inzira ku murima ngo nabazikora ndetse cyangwa wagiye wigira mu bintu narirwa n'ibyakuyoberwa n'ibyo byari byakujyanye mukakimenye reka twumve uko byagenze babari nonese yabusuje n'iki kuma ko yagombaga kuza n'umwana ari cyo cyari kimujyanye mvura tani yo nshuti buriya n'igitangaza rwose data yankura inzira ku murima aranansesereza rwose aravuga ngo impuhe tumufite ngo ni nka zazindi nuko yavuze ngo zabihehe erega buryo n'ubundi ngo imana y'umwana ni nyina uretse amabura kindi byaterwa n'amikoro make y'umukobwa ufata kimwe nawe tuje rwose kendebona rwose bidahwitse ku nyina wundi ari wakurerera umwana yabuzwa n'ikizi mukakimenye hora wumve mu kinyarwanda bacumuga ni umwana wundi abishye inkonda ndumva rwose ari abagore bake bakwihanganira kurera abana bo nge muri abo bake ndimo rero ntamuza narebe ko ntamurera ariko rwose yaburi gihe kururukururuguru na Yosefa ibyo sinabihakana cyakora nka Yosefa wifashije ngo buri kwezi urabona ko atakwemera guhara umwana we ngo nge Yosefa ndashaka gutandukana na Yosefa ukajya umuha se warabona akajyamo udufaranga buri kwezi two kumufasha kurera uwo mwana amafaranga ayo mafaranga niyo ntera intimba ku mutima buri kwezi ngo amafaranga buri kwezi ngo njyanye amafaranga yo kurera umwana buri kwezi ngo njyanye amafaranga yo kurera umwana ukwezi kwashira njyanye amafaranga buri kwezi asikiwe ntiyemere ko atazongera kuyagemura amuzane hano se warabona we kwitwa rwa amafaranga kwa Yosefa ushaka uraseka kandi wumva bikomeye umuti w'icyo kibazo ndabona ari ukuzabyozana buri kwezi ukazasa ku nkoko kandi muri kudakuyemo n'isenga nibyo bitazashoboka rero ngo ntibizashoboka bizashoboke rero cyangwa se bihinduke niyo nshuti mvuye mu kanya mvuye kwa Yosefa ndakubwira ngo anyiharangije ngo ninirenze ukwezi na kumwe ngo ntamuhaye posho urye ngo azandika mu rukiko kandi ngira ngo wowe uzi icyo bishatse kuvuga n'ukuntu bene izo manza zirangizwa se cyangwa zirangizwa zite rwose zirangizwa zite ni ibintu ubu ngubu iyo nagize ingurane nshishamo nkamuha igice naho byagenze gutyo nka mategeko yajya ntanga yajya nkiga gutanga yuzuye da akaba ari nge warere akaba ari nge uha igice rero he ah baba ariko rwo twaboneye kubagawe ni nkuru rw'imbwa yaboneye kumugeze ni nge uzajya uha igice rero Yosefa ahabwa yuzu kwavuze gahoro gahoro se kubere genda cyangwa usange Yosefa mukina bigira inzira ngo urwishe igishya yararusoma zana umwana mu rugo ndakubwiye ngo zana umwana mu rugo amahoro ahindi
Nyagitangaza. Cyangwa se azaba ari njye uzajya kukurega mu rukiko maze ndebe ko ari byo bizakoroha. Ukakimye. Aya. Oya oya tuza tuza. Ikibazo genda ufungishe. Genda ntiwabigira umugabo kandi waramusaba. Oya nagenda mfungishe niba. Uzahitemo Yosefa cyangwa uhitemo njyewe. Rega nahisemo wowe. Busiki busiki. Oya twumvikane. Uretse ibyo gutanga amafaranga nyina n'ingombe y'uburere bw'uwo mwana. Muri bahuru rusange nawe. Ngira ngo wakunze. Se barabona umushaka. Oya rwose. Seba rabonuze ko umutima we nta handu tawuretse mu gituza cyane nta gutakwa yose nta uriyo rwose imana yaremye byose ikamenya byose niyo ya mbere umugabo tansi umutima wanjye ufite rwose uretse kubirengagiza nayo byusanzwe umutima wawe ndawufite igisigarizwa ndagifite uya mukakimye byaramwe gukakimye ishira mu gaciro igisigarizwa cyo kiraha ishira mu gaciro ishira mu gaciro rwose kuba Yosefa yanze guhara uwo mwana gerageza ubyumve birumvikana ereka Yosefa n'umwana we ntacyo bindeba cyo cyo ni Seba rabona na Yosefa Na umwana wararengana umwana ntacyo mureba. Cyo cyo mvuga ni se barabona nanuza. Ntambabari rero ntabwo. Kirageza se nibura nanjye mvuge wakabyarawe. Niko. Uretse n'umwana w'umuntu n'uye niyo wabatsenye. Ariko amuretse kumuvugira. Se nimukora bimwe. Ariko byo nibyo. Niko. Aretse akavuga kuvugira mu mugabo urumva ari byo. Ubwo noneho niwe umpakanye reka nkomeze. Nakubwiraga nti rwose uretse n'umwana w'umuntu. Nuhe niyo iyo bawatsenye nabo uhungisha kazuba bwira itarishije wayikirasa umuntu koko wayikira nti wowe ushira utari kuninyina kindi wamufukira oya shira mu gaciro rwose ubwo rukomeze kurangwa namahoro erega niyo nshuti byo vuga ndabyumva amafaranga yanzemeranya hari nkomeze ndi ubusa ndabimenyere nta kundi nagira urwakuzuye nturwe mu muniho cyakora nanone kugira ngo nge nemere ko hagati ya Seba rabona na Yosefa nta kindi kintu kigihari ndasaba ko batazongera kubonana hanyuma se amafaranga azajya mu hano tubonana ushaka kujya uyatanga umuhanda imusangiye ariko utandukane na Yosefa gasaga hano mu kabyaramwe ariko se ubwo kawe na Yosefa kana hanyuma se noneho se ubwo umwana we nzamusurane uzasura umwana nyina nyina umureke oya ibyo nta kibazo se barabona ikibazo kiboneye umuti nyina umureke di uzabaze Yosefa nimero yo kuri konti hanyuma ujye umushyira hayo amafaranga erega no muri dansera yishwe n'ubusa Kwa Yosefa rwose ntacyo ngikorayo. Ntacyo gikora. Ntacyo ngikora nta nabusa rwose ngikora. Oya rwose Imana ishimwe ngo mukomeje koroherana n'ibyo ngibyo. Ntacyo nabibwirwa n'ikize. Sujya kwenda iki? Ubuse nkurahire. Oya humura gusa urabona. Aba ndabasha. Nshinge nkurahire se. Babarera. Ariko se rwose ubwo dansira. Dansira se. Nawe ko aho tubaniye ko ubizi wambuze ryari wambonye kwa Yosefa ryari ubu nabwo kandi ko ari we waruntuye mu kuzana umwana niko se warabuye ubundi uracyashaka uza buri gihe mbaga iki se rwose ahubwo niko te mukakimenyi wamubonye ngo se ntumva ko ari we waruntuye uwo mwana urashaka azongera mbone njyayo ntabwo nzasubira rwose iyo nama yo gushyira amafaranga kuri konti ntayemeye oya nibyo byashyiraho nzayishyiraho azagi agenda ahubwo ni mpapuro ujye uzizana zimwereka kugira ngo yego umwana nanjye nta kibazo ateye umwana nyine rwose ndabyumva ntabwo ugomba kuba ikibazo kiri kuri nyina nyina rwose nkubwiye ko amafaranga sinzongera kuyajyanayo oya imana ishimwe ubwo birangiye ariko uwo mwana nawe ugomba kuba kuri konti uzanye none se mwicishije none apfe abari ubaye umuntu mwiza kanogere ngushimire cyane wakoze ku ijambo ryanditseho subscribe ugakora no kunzogera tubana umunsi kuwundi wifuza kwamamaza cyangwa se kubana natwe mu biganiro tubagezaho ubutumwa bugufi kuri nimero yacu ya WhatsApp 0722949390 cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero yacu 0788961355 Niba utarakanda ku ijambo ryanditseho subscribe ngukore no kunzogera nakubitsaga yuko ubwo ari bwo buryo bwonyine ushobora gutuma udukurikirana ku munsi cyangwa ukabana natwe umunsi ku wundi ukurikirana inkuru zacu tukugezaho twabibutsaga yuko muri iyi minsi turi gukora ku buzima